ubu se mwemerera abanza nabanza ko numva namukuza ariko ishumi yanjye ntago namukuza kabisa. Noneho duheruka hano akuriwe ari hafi kumpa akabebe gasa nanjye, nako nakazanye reka bagatambukane bakazane hano kuko umuziki ari mwiza. Imana amashyi rwose, twakira akabebe kacu, akabebe kaze ako bagise neza bacu nibakazane. Noneho reka mbuhe umwanya. Yesu ashimwe. Haleluya. Shalom shalom. Ndanezerewe mu mutima wanjye, nari mbakumbuye cyane. Muri inshuti zacu turabakunda, Imana iduhana umugisha. Mperuka hano ntwite naniwe cyane. Ndashima Imana muri uyu mwanya yuko nagiye kwibaruka amahoro, nkaba muzima, nkataha amahoro. Murabizi ababyeyi bari ibintu n'urugendo rurerure. Ndashimiye Imana yuko navuye amahoro, nkatahana n'umwana muzima. Imana yacu nihimbazwe. None se yavuge n'amazina. Urakoze cyane. Umwana yitwa Niyonshuti Shami Tracy, niyo mazina twamwise. Sheri nawe irwarize. Asa nande? Asa na se. Imana ishimwe, ntitwabona uko tubivuga. Reka dukomere Imana amashyi tuyishimire. Noneho muranyemerera nsabe mama mushumba atambuke yegire hino na pasiteri baze basabira umugisha uyu mwana winjiye mu nzu y'Imana. Kandi itorero ryose ngira ngo turahaguruka tumusengere kuko abageze mu nzu y'Imana. Abavutse neza naho twe baduhaga za primus mu mashereka. None wewe reka tumuhate isengesho. reka mama Bishop asenge nanje sose. Barakoze. Murabizi ko gusengera abana ni igikorwa cy'abashumba. Genda shima Imana kuko yibarutse amahoro, hanyuma umushumba arasengera umwana. Mana turi imbere yawe mu gicamunsi cy'uyu mugoroba, twifatanyije n'umuryango wa Pasiteri Theogene na madame we kubw'igitangaza wabakoreye muri uyu mwaka. Wakoze ibikomeye batari kwikorera. Warinze umubyeyi, wabanye nawe amezi 9, wabanye nawe kwa muganga agiye kwibaruka, wabanye nawe mu rugamba rw'igise cya nyuma. Urugendo rwose Mana rutari rworoheye ubuzima bwe, warahabaye umubera Imana. Niyo mpamvu nk'inshuti, itorero, abavandimwe, abumvise amakuru, ababazi, abamenye uyu muryango uyu mwanya, twifatanyije nabo tuzamura icubahiro cyawe Mana. Warakoze kubaha umwana muzima bifuzaga, uhumeka, ufite ingingo zose. Warakoze kubagura ukabaha abandi bana. Warakoze kurinda umubyeyi akava kwa muganga amahoro,
ubu akaba yabashije kuza mu nzu yawe ari kumwe n'umwana wamuhaye. Icyubahiro kibi cyawe Mana, ni wowe wabarinze, ni wowe wabaye mu ruhande rwabo, ni wowe wabahaye ibyo bagombaga gukenera byose kugira ngo uyu munsi babe bahagaze hano n'uyu mwana. Rero nk'inshuti, nk'umuryango, itorero ribakunda, icyubahiro kibi cyawe kuko niwe wabikoze Mana. Ibi ntibijya bikora imiryango, ntibijya bikora amafaranga, ibi ngibi ntibikora ubwenge bw'umwana w'umuntu, usibye ubuntu bwawe n'ineza yawe ujya utubwira ukabasha gusetsa imiryango. Turagushimiye Mana kuko wabashije gusetsa uyu muryango wa pasiteri. Uyu munsi ni amashimwe, uyu munsi ni ubuhamya, uyu munsi ni umunezero, uyu munsi Mwami wabakoreye ibikomeye, natwe turishimye. Duciye bugufi rero uyu mwana n'ababyeyi be, ubarindire mu kuboko kwawe no mu buntu bwawe. Urakoze, icubahiro kibi cyawe mu izina ryawe Yesu, amen. Turaguhimbaje Mana ishobora byose, tugushimiye ibitangaza n'ibimenyetso. Ni wowe utera gutwita, ni wowe utera kubyara, ni wowe urera ubuzima bwacu bwose tubugukomoraho. Mu izina rya Yesu, wagize neza kuduha umwana mwiza muzima ufite ubwenge ukomeye, ufite ingingo zose. Uyu mwana si uwacu nkatwe, ahubwo ni umwana uzagukorera, umuhanuzi wawe, intumwa yawe, umuririmbyi wawe, Mwami Yesu, umupasiteri wawe, uwo wahamagaye, uwo wazanye mu isi kugira ngo avuge ishimwe n'icyubahiro cyawe. Turamusengeye, tumuzanye mu rusengero Mwami, kuko umwami wacu amaze kuvuka mu isi ngo bamuzanye nyuma y'iminsi 8 ngo aza mu rusengero, ngo umuhanuzi wawe amufata mu biganza, arashima, aravuga ngo Mwami turagushimiye kuko icyo wageneye Isiraheli tukibonye. None Mwami turagushimiye kuko icyo wazanye mu isi, umuntu uje mu isi uje kuvuga imirimo n'ibitangaza byawe. Tumusabiye umugisha w'amata, tumusabiye umugisha w'ubuki, tumusabiye umugisha w'amahoro, tumusabiye umugisha wo gutera imbere, tumusabiye umugisha w'indumwa, tumusabiye umugisha w'amafaranga, tumusabiye umugisha w'umutekano. Tumuhamagariye umwuka wera ngo azabe kuri we, ashimwa n'Imana n'abantu, ndetse agwiza imbaraga z'umubiri n'izo mu mutima. Urakoze Mwami, ababyeyi ukomeze kubagirira neza kandi ubaha umugisha. Amaboko yabo azahorana ifeza n'izahabu kugira ngo babone uburyo bahaza uyu mwana ibimukwiye byose, kugira ngo azabyiruka gukorera agushima, azakwamamaza mu mahanga. Inyenyeri ye izahore yaka, azaguhesha icyubahiro, umutima wawe azawunezeza iteka ryose ku bwa Yesu, amen. Urakoze cyane. Reka twongere Imana amashyi menshi tuyishimire, tuyongere amashyi. Imana niyo gushima. Tusome ijambo ry'Imana, ubundi twinjire mu mashimwe anyuze muri aka kanya, ariko twabanje gusoma ijambo ry'Imana. Urwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Korinto ni urwa mbere, igice cya 13 umurongo no wa 8. Urwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Korinto rwa mbere, igice cya 13 umurongo nuwa, reka dusome wa 11 twihuse. Haranditse ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Imana idufashe cyane, amen. Reka nongere subiremo uyu murongo wa 11. Haranditse ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, nkatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Imana idufashe cyane, amen. Danezere mu mutima wanjye,
mfite amashimwe ageze kuri 2 cyumweru cyatambutse ubwo narindi hano ntago nabashije gushima Imana ariko reka nshima Imana nubwo ibyo twari turimo nabwo twashimaga Imana tuvuga imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana twabonye mu nzira y'umusaraba twanyuzemo ariko muri aka kanya munyemerere nshima Imana Yesu ashimwe cyane hari ibyo wahisha n'ibyo utahisha kuko ntibyakunda ishimwe rya mbere umushumba yahagaze hano abivuga ariko Imana ishimwe ko nambaye inkweto ntago mubyumvishije yararishimiye ariko Imana ishimwe abo twabanye mu rugendo rwa gisida ko nambaye iki inkweto ishimwe rya kabiri Imana ishimwe ko ndi mu nzu Imana yampaye nayo mashimwe biranyuzuye ubundi tukiganira ijambo ry'Imana Imana ishimwe ko uyu mwana yavutse ari muri ghetto ye mwana muri ghetto abandi bavutse ari struggle gusa ari ku mibare yadanje hari uwavukiye mu y'icyumba na salo agakamba aho hafi icyumba cyari gifatanya na toilette niyo waguraga imbuma wenda twasaguye nka turuwasa akayitaguramo imbuma wazishyiraga no ku musego umunuko ukangukinjira uriya mbanza nawe yarakubiswe niyo wagura imbuma kandi bari abantu bitwa ba nyirinzu hari no kuntu bubaka utugati ubundi urabizi ko dushe ibifatanye na toilette akahita ashyiramo imibare akavuga ati mujye mwiranja murebe aho mukarabira ya dushe akahita ayihindura gato urumva rero iyo dushe ifatanya n'iki na toilette ubwo iyo chambrette ifatanya n'iki urumva rero niyo washyira mu mibare ukavuga ati wenda ndagura ikimena cy'inyanya ariko ngure n'imbuma umuntu ukuranga ukagira gute ukinjira none yavukiye mu nzu ye avuka nari narayijyamo ibirahure nari narabibuze muvuga ngo ni danje erega ibintu byose ni danje ariko ndavuga ati singwigiza mu y'ubupangayi ntabanje kujya kuyimutembereza ndayimukatisha noneho na cya kindi bakaramiramo nacyo cyamaze kugeramo cyageze mu kimwe bakaraba baryana ko mbyumva iryo ni ishimwe ry'inzu ubu nanjye sigaye nitwa nyirinzu kandi na madamu nawe yitwa nyirinzu we mu mutunga ibiganza mvuga ngo Imana imuhe umugisha kuko ntago yansize igihe nari ntagangaye ntago yankujeho ngaceho yaravuze ati reka tagangarane mwana none reka mbabwire n'akandi gashya muvuga ngo kagira inkuru ejo bundi naguze umuriro nyishyiramo nimero za kashipo mbona handitsemo niyo nshuti Theogene ndavuga ati waginiwe nubwo udapfa ariko urazezengera ubundi hari ibintu Imana ikora amagini akazezengera Imana igira ibyo igukorera Ijini Rizezengera umva ndagusengeye Imana igira icyo igukorera Ijini rigira gute
ariko wabibwiye nk'abantu batatu ko ntacyo bitwaye ukabwira ngo Imana igira ikigukorera Ijini Rizezengere, ntacyo byica, ntacyo bitwaye. Hanurira ukwegereye umubwire ngo Imana igira ikigukorera Ijini Rizezengere. Ninjye mba mu muhanda, akazi kanjye ni ugutwara imodoka. Hari igihe hohi gucaho idapakiye ukumva kimeze ukuntu, cyangwa bisi ya Jaguar hari igihe kudepasa kavuga ati kambaye utwaye akavatiri. Natwe rero hari ibintu Yesu adukorera Ijini tukaridepasa rigasigara rivuga ati ninde uciye aha, ni kanaka na Yesu we baratambutse. Rero data agira ibyo agukorera. Ubundi abantu dukodesha murabizi ko kizira kwimuka ku manywa, aya masaha nibwo tuba ducaho. Ndabeshye se? Ubwo uheruka kwimuka wimutse ryari? Uweho wicaye aha, ubwo uheruka kwimuka wimutse ryari? Se watibitse ku mugoroba? Tati bajyaga bambona mu ishati iteye ipasi batazi ko intebe nicayeho ziceze. Ubundi hari igihe uba ufite intebe zashaje zikanasazuruka, narabibabwiye, zisaza zikageraho zigasazuruka zigasigara zitanga umunyenga, ku buryo wicara zikitegura kubuha umunyenga utaricara. Neno ubwo rero mwebwe muba muri urwo rugo muribwiriza kuko muba muziranye nazo, ukamenya systeme wicaramo. Iyo uje uri umushyitsi rero yewe uricara ati pyu. Ubwo rero bisaba ko uguma muri iyo systeme. Niba hari bumara iminota 45, muri 15 utangira gusezera, kuko wibeshye gato zahita zigaruka. Ariko dukomere Yesu amashyi tuyishimire. Mana ishimwe, Mana ishimwe, haleluya. Mana ishimwe. Tukimuka imigoroba, ariko uwo munsi nimukira mu yanjye nabwiye Sherati mubifunge mubipakire tuzimuke mu gitondo twumva uko bimera. Tugiye ya Frank, uzansore vuba. Uzansore ndakora. Uzazane n'umunaziri. Uzazane na kibonka. Ibya Yesu ni ku murongo, ntugire ishyari, nawe nzakubwira ubutaha. Frank afite itara rifite umuziki. Nimurabyumva? Mushumba, umuziki uraryoha. Umuziki wica Ijini. Bese itara kandi nano hari n'irindi ryestaye mu cyumba, iyo hakonje barambwiye ngo ukanda gutya akahita hazamo irindi barahagashyuha. We waruzi rya rindi nyine ukaragushyiramo, hari irindi rizana ubushyuhe iyo hakonje mu nzu ku buryo hazamo ubushyuhe. Kandi urabizi ko iyo ukodesha baza kureba puru cana imbaraga zayo kugira ngo utawumara. Rero ni wanjye. Rirapfa ntihazagira ugushuka, wenda rikazezengeraho nk'umwaka ugakomeza. Ryigeze ryataka Yesu riramubwira turandashe, ariko ikindi gihe bati ijambo Imana yavuganye natwe rirahari. Ariko haleluya, haleluya. Ubu hari na jaride. Kandi mu bintu nirwanyeho nkateramo n'umukindo urimo. Ariko mbyuka rero nanjye nkahagarara. Nakandi nibagiwe ubu ni borosa nireba.
reka nze tuganire ku ijambo ry'Imana. Ntasohotse, ntago mbwira madamu ngo ndebera ko karuvati irimo, none sigaye mpagarara gutya nkayireba neza ke. Iyo menya kuririmba mba nteye ikorasi, ariko byaranyihishe. Frank azajya aririmba, murabizi ko mwarepetaga ndi gucoma nimwandenganya kuri byaranyihishe. Ariko ubundi umuziki ni mwiza, indirimbo ni nziza. Wavuze ko zidutegura zigiye kwigisha, burya n'igihe muririmba mugahindura inyigisho y'umwigisha. Ubundi hariho abigisha bagira inyigisho zikakaye gusa, z'ubugome gusa, irabamaze, irabashishimuye. Niyo mirongo muri Bibiliya iribamo ngirabahe akaba ari yategura gusa. Nera ku buryo mutumira yanazikana n'umuntu w'umudanjari, mbese n'Imana ye n'idajara nahumwe naho yicaye kajya n'abarebera bategwe byina bikirabashishimura sa ukabona mbese yigize umuntu w'umudanjari. Ariko Frank yakubitamo na kibonke akajya atangira akanyeganyeza umutwe gake gake, ibyo gushishimura bikaza kurangira avuga ineza y'Imana. Oh, haleluya! Mugomba kuririmba kugera mu rwego muhindura inyigisho umwigisha yateguye. Kandi ikintu kizakubwira ko mwamufashe, azahaguruka mbere yo gusobanura ibyayasomye abanze kwivugira ku ndirimbo, aho wicaye uvuga ati Imana ushimwe, haleluya. Zamucaki mujye mukubitamo umuziki, muwukate. Narabibabwiye buri muntu awukate uko abyumva, siko bimeze, kuko ntacyo wakora ngo unezeze abantu. Abavuga ko tubyinira mu mubiri, niba bo barawuvuyemo ntukambaze. Turiya dukobwa turabyinira mu mubiri, ngo bo bawuvuyemo se. Mugiye mubye n'ikimenyimenyi, Imana ikunda umuziki. Ibindi byose bizahagarara, ariko mu ijuru hasigara icyo bita kurya umuziki. Nicyo kizabayo, n'ikimenyimenyi ngo data azaririmba. Niba ari baze ntumbaze, niba ari tanoro, niba ari zuke, Jeneride niko yavuga ngo icyazi neza nuko Imana izagira gute, izaririmba. Nanjye utagira ijwi uwo munsi nzabona ijwi. Mu bintu bijya binezeza bigatuma nkumbura ijuru nuko nzaririmba. Ni ukuri kw'Imana nzaririmba mpagaze aho hafi. Kandi utagira ngo nuko uzahagarara, nugupfa guhagarara aho hafi. Narabibabwiye, uzahagarara imbere bitewe n'ibyo wakoze. Kurumva ntago wahagararana na Yohana baciye umutwe, wewe bagukandagira ati nta byiso kigira. Ubwo se uruvahagarara iruhande rwe, ubwo se urabona wahagarara iruhande rwa Stefani bateye amabuye agapfa avuga ngo Mana ubabare, ntago bazi icyo bakora. None wewe umuntu arakurya miti yonyine wibeshya umubare, kandi ari we wamubwiye imibare nabi, ukenda kumutera umutwe ngo uzahagarara iruhande rwe. No, ntago uzahagarara iruhande rwe. Ubwo se urabona wahagarara iruhande rwa Esiteri, iruhande rwa Esiteri. Ntibibaho. Umva wa mukobwa, ntibibaho. Umukomantere yavuze ngo Esiteri ubwo yageraga ibwami, umwami yateguye ibintu byose byo guhereza bari abakobwa bari batoranyijwe, batozwa imico yo gufata neza umwami. Ngo abandi bakobwa bakavuga ati umwami akeneye umwe, natanantoranya nzagira icyo mpakura. Bakabakubita inkweto mu gitondo, nimugoroba bakagaruka ngo za nkweto zashize, ati zashize mutwongera izindi. Bagatsimba bagakubita muri Mana, bagera kuri Esiteri ati rega ziracyahari. None weho nitumukuta umukwe, kura amenyo umurezi bana,
ubwo urumva uzicarana koko na Esiteri? urabona gitanu sekisa cya 10 ukamira wabona agasini gitanu gasekura ko none ashaka kwicara hande rwa Aburahamu watanze cya 10 barakubwira ngo koma amashi ukakoma muri kamemu none ngo urashaka kuzicara iruhande rwa Dawidi wabyinnye ari umwami umwitera ukarinda utaka nguzice iruhande rwe ibyatsi wapfuye muri jaride se niba urusengero rwa rupfunze wigeze upfura ibyatsi hari uwakubujije kuza ngo kuburire ari amapave uza ahantu uzaburi ahafi ni Kanzayire Rwandegisi ahafi ni Rwandegisi Kanzayire nabwo ari kubwimuwe ubundi ni Nyabugogo ku giti cy'inyoni ariko mbarizo kwegere ngo urabona uzaburihe ntacyo bitwaye ako ntacyo gatwaye wenda ntumukoreho ariko umunyeganyeze mumbarize ngo urabona uzaburihe haririrwana Frank abyina shati kenda gucika kibonka mani guhumugisha none ngo urashaka kuzahagarana nawe ahafi ni Rwamagana ariko uzaba warigezemo ariko kubw'imirimo abo Bibiliya ivuga ngo bazaba bameze nk'umushumi ugurumana ukuwe mu muriro uzinjira nta mirimo uribemo ariko turi Rwamagana hazaba mushumba ujye ubabwiza ukuri imyanya iratanduka ikitazageraho ni umwuka w'ishyari kuko irabizi ko mwajombana umwuka w'ishyari niwe izakuramo mbere twamarana ati na sente navuzaga koko none agiye imbere twamarana niyo mpamvu no mu myanya yose ibi by'amakomite y'igihande ngo representa w'abanaziri ngo muco Bibiliya byose ntabwo bizajyayo imyanya yose izayikubira izaba perezida ibe dirija ibe yatone umwanya itazirirwa iharanira utanu wa discipline w'ikinyabupfura n'ubundi tuzajyaho tucyujuje wowe ntawe uzabayo tuganire ku ijambo ry'Imana umuziki uraryoha kandi ndayishimye ubu nanjye mfite iwanjye baje no kumbarura sibyo se nanjye na sheri wanjye n'umukobwa wanjye ubu ngize abana 4 basa na se fura ya kambakambye tuba muri iyo chambrette uwa kabiri avuka badusohora mu nzu yari icyumba na salo 2 na salo ariko kimwe kimeze ukuntu badusohora mu nzu gafite amezi 4 ngira madame ati ba wihanganye babirunda ku muryango ni ibiki twari udutebe ibindi byo byari ukuntu bagera ko mukekana bati ndaje kandi ugenda udafite ugiye babyita gutarasa mbacaho madamu ntiyasiga kandi yari muto yagenda agakina akabona barangiza kura amenyo ariko arihangana umuntu aba yishyuye inzu abimenye hari abakristo bajya bagira ihishurirwa abatwishyuriye inzu tuhita twimuka kandi hari ibimoto biri gukora akazi byimura abantu n'inzi kwirwa muri cya kimoto bikakwiramo murakizi cy'amapine 3 inzi kwirwa mukavuga ataciyeho tu icyo gihe ikimoto cyari kitaraza nimuturenganya tuba tubikubise umutwe turimuka turagenda noneho wa gatatu
avuka amaze kuba pasiteri narabibabwiye noneho turi mu y'ibyumba bibiri bifatika byibuze na salo numva atari uko tutari twagize inzu y'agasine numva itari nini naho Imana yadusanze rero turavuga ati kuko mwihanganye reka mbimure mbajyane mu yindi kandi nayo twayimukiyemo ari umuntu Imana ikoresheje wari udusuye avuye mu gihugu cya kure noneho twabaga ahantu mu gakorodoro ukuntu nubwo yari y'agasini ariko yari iri inyuma y'izindi noneho ahantu hameze ukuntu nk'ahahandi utuye hameze noneho waramanukaga ibaze rero umuntu uvuye iyo ngiyo uvuye hanze waje n'indege agiye ko nabona munyujije mu gakorodoro turamanutse turakase nkajya nyebuka nkabona arashaka gusubira inyuma nkamubwira ngo rega ni hano turamanuka mba ndamwinjije cyagera umusatsi umuvaho yicaye intebe ati nywe hahita kwamira hano gutya aravuga ati karabaye noneho ninyeganyega gati n'imvura yari iguye noneho imvura yari ikubye imbabura babara yinjije mene izo nzu nta bikoni ziba zifite uteka imbere y'umuryango agize kwicara muri pozisiyo imbabura biramudepashe ibirinjiye yababa we bari bateretseho amazi y'ubugari nayo abona aramudepa mbona bizibyuye ahita mbaza ngo ariko uri niweho pasiteri Theogene ndikiriza ngo ni njyewe ansubirishamo gatatu niweho pasiteri Theogene ati wigisha njya mbona kuri YouTube ati menye neza yuko amahoro ntacyo apfana n'ubutunzi udukomeza kuriya utuganiriza kuriya ubayeho muri ubu buzima arambwira ngo shaka inzu y'ibihumbi 250 nzamara imyaka 2 nyikwishyurira akajinzemo gatwaye imyaka kubera ihungabana rero mitamugirira impuhwe ndamwatireka ndebe iry'itanu kandi nabwo mubwiye iry'itanu nageze mu mibare kare vuga ati neta ndebe ya 70 handi tuzajya tuyasekura ahita mbwira ngo nabonye ko wagize ikibazo reba iyo ngiyo ikwishyura inzu zajya iguha ibyo kurya mu mutunga ibiganza aho yibereye muvuge ngo Imana imuhe umugisha tuyimukiramo twimukana abasore 4 ubwo iyo nayo twayibagamo dufite abasore ducumbikiye 4 bamwe hejuru abandi hasi tujyana niyo bwije tukubitaho umuryango ukahita ukuramo akameza indi matora nayo ikahita ibona hijya muri salo kandi mbibutsa amategeko 10 yo kuryama muri salo y'icumbikiye murayazi mvugemo nk'abiri rimwe irya mbere kirazira kuryama mbere y'abandi irya kabiri ndibabwire se irya kabiri ni itegeko ngo ubyuke mbere y'abandi babwire irya gatatu se niyo waba ufite sheri kirazira kurara uvugana nawe usakuriza abagucumbiki babwire irya gatatu se zari babwira ubutaha kirazira kugenda utavomye kugiye gusirimba ugenda utavomye yavome tava gusirimba ugasanga bagukuje babwire irya 8 se ujye wihagarara aho ugura umuriro igihe kimwe ariko twimukana 4 ahita hikubita abandi 6 noneho tugeze muri iyo nzu tuhita tubapakiramo noneho nge na sheri turicara turagana tuvuga ati koko tuzajya dutanga ubuhamya ko umuntu yatwishyuriye inzu imyaka 2 tukayirangiza nta n'ikibanza dufite noneho umwe akavuga ati mubirukane mujye mugirayo musagura mbese ntago muzarya ngo mubone none Imana ireba ko tutabirukanye kakazi wa muntu yajemo karangira na yanze itangiye kubakwa Imana yitwubakiye
Imana rero iravunja. Nababwiye ko bamwe bari mu mashuri ubu utabona abantu bataje ni danje. Ubumenerivari ziri kuvuza ubuhuha, bagiye gukata kuyahiga. Nino n'imvura iteramo, yemwe bantu mwakwepye imvura mukahagera, namwe mbatiyeho umugisha. Mbatiyeho iki? Umugisha. Nashimaga Imana.